None mama Sava ngo inyama ngo Margarita ngo yazipaki atazipakira atazari gupfa umusazi kara ahubwo se abanyamugiko babari amanyama bahajya gutera ku banyacara ku nyama zabo bamenye n'amafiriti bajya bagiye bone mu cyaro mureke rero dukomeze mu rwiki na wundi ariko agasore wari uvuze haruguru nuzu uyu utaba imana akamabwiriza se wari ujya gukomeza mana hakayitse abwiriza ukuri niba atari no gutuza ntaca azazabyumfasha urumva manyine urumva umukobwa nawe yamwimye amahoro neza neza aravuga tukuntu ubarara ku bana n'umumimise n'umunyunyuri n'umununiriye ati nawe ugomba use ati baramuhagati igitipe gikanura baziva yari yamutunze kuva kare urumva nakose bikagenzwa na gake dativa yaramucunze ubu mutipe abakase inyuma gato agikata inyuma gato nk'uko wabivugaga abacamasanye na kakana abacometse umunwa mu wundi dativa papa sava akwitunenga akakwitendekaho inkura akazivuga akagorofanya ibintu akabivangavanga akakukubiturubwa ushagwihukaamagara telefone yo kwicara ku isi nibwo bwa mbere asebye ariko ntazongera kugaruka mu bantu cyangwa utomere cyangwa nyuma kirayicomeka kirayicocomera wese ntibyakubaho ngo giki we ntibyakubaho ntabwo byagera kuri uruhare rwe ariko mureke wenda subiza uyu mugore oya subiza uyu mugore byatubaho ubwo wagira urya koko harya ngo nubwo umuntu agira cyo akamimita wagenda ku buryo kari agakobwa wagenda ukakagwaho gasa kuri reka dusange karasaga nabi kurusha uriya ariko nk'uko ubivuze ntibyambayeho bijya gusa na biriya urumva oya urabona ibyambayeho kera tukiga mu mashuri abanza ibyambayeho
Byajya gusa nabiriye. Ariko nta naho byari bihuriye nibura kokobwa kararokaga kari keza. Ako kararokaga. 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 Kari gacanye ntabwo mu Kinyarwanda kiri. Soma noro zidure neza rero. Cururu ndamubwire. Oya ariko rero. Aya mugore abanza agenda. Oya mwihurere. Yuse ko atari Margarita ikibazo. Margarita ariko ntabwo mu muzi. Uzi ko wagira ngo mwaramwibagiwe. Margarita wagira ngo abyumvishe yakumva ko ari inkuru ya kera. Yavuga ati ibyo bintu urimo urajijisha ni iby'aka kazi. Ugasanga andaye hejuru nkamondagura. Najya kunjwa imuri. Akumbuka ati inyo mugore. Watomera ushiri ku bwoba ukubita inkuru aho ngaho ubu bigenda neza. Tubwira ahubwo zagenze biri hagati yacu tubwire. Urabona ko urabona buriya ko twigaga turi bakuru. Mbega nubwo nagiye nsibira cyane nkasibira. Nageze mu wa gatandatu ndi hafi mu myaka 18. Mu wa gatandatu imyaka 18 abandi baba barangije secondaire. Ndimbuze ko abayidebe kuva kera. Uri mwaka asibiragamo kabiri. Ngo ngo iki? Ngo utangiye no kuntuka se. Idebe ni wowe kakubwe n'umuruka. Nta soni. Ubwo noneho ubwo ugatangiye kuntuka n'inkuru ndayagaragaza. Ikitumvikana ni iki? Wabimenese? Imyaka 18 mu wa gatandatu abandi ni baba bageze muri université mu wa kabiri. Ariko ku rundi ruhande wibuke ko umwana yageraga mu wa kane yatangira kwiga igitondo n'ikigoroba akagira ngo nawe ni mwarimu. Abaga bafite igihagara. Cyakora kirahagiye bararyaga. Umuntu agakubita imbateza, agakubita ibivuzo. Amavoka agashyira kudumbati n'iki byose. Nawe biba ari ibintu byo kuganira. Umuntu wabaye mu itorero uzi ubusi cyari cyo. Ese wahita urakara gutya. Nakari kanyuze. Wowe iyo ntangiye inkuru utangira kuntu. Oya birakara no gutebya. Ariko ntabwo uzi no gutera ubusa. Ntabwo subi idebe. Ibi idebe mu bitutsuzi. Yaba ryose. Ndumva urabona ndafite ariko ubwo tekereza none idebe uri donzongo. Ubu urasobanutse. Ukuntu irangira ngo tegure. Reba urwo rugero. Ariko byumvikana neza iyo ukavuze mu Gifaransa ngo Cotonouville. Ariko ntabwo ngo tutse ndimo. Tubwirira inkuru yawe. Ubwo rero mureke nkomeze inkuru niba hatari harimo gutuka. Oya ni ugutebya no gutera ubusebye. Ubwo rero ngira niya. Hari agakobwa kitwaga Samira. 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 Yari afite amabona ndendera. Aroma. Yari atambukaga amabona akagira ati. Akagira ati. Ngira niya rero ndavuga ni sha. Nanjye ntago narifa mwandikiye agapapuro ndamubwira nti nituza kujya mu ikawa gusasira ikawa. Urabona nyine kera twajyanaga abakobwa bajyanaga imyeyo, abahungu bakajyana imyuko, ibirere byitwaga Travaux Publiques. Travaux Pratiques. Ubwo se si civisme. Oya! Travaux Pratiques. Civisme. Ni uburere mbonera gihugu. Ibyitwaga Etude de Milieu. Ni nka Geography. Ubwo yego. Izindi zari Travaux Pratiques abantu bakaboha. Abantu bakaboha bakabaza. Civisme cyo si civisme. Ubwo rero noneho. Ngiranya mwandikiye ako gapapuro ndagiye ngashyize mu ikayi ye nawe aragasomye. Mu gihe rero cyo kujya muri iyo mirimo ndamubwira nti rero njyewe ndajya ku gice hepfo y'ikawa uze kuhasanga ariko rero namwandikiye. Ndagiye ndamanutse njye ngiye hepfo ku ntangiriro ariko urumva ntabwo nagiye hepfo cyane ngiye mpagaze ko nyine mu ari kazi zanga marumbo ku gipimo umukobwa nawe araje ngiye bamujya akajya areba atyo maze akaraze yamabona kandi mbiteguye ye yarahabonaga mbiteguye ngize ryo nawe ndarurutse ndavuga ngo kwaca arabonye atabitse ibirenge ategerera umutwe amanutse akegeraho ngo njyewe nari nyine ibirere nani cyane muba w'ibirere mwinshi cyane ku buso mbirimo ntawe bashaka kumenya nubwo namanutse ntabwo bamenye ugiye araje ageze hore ageze aho bamujya bitsumute ariko
Jangan muka ucapnya, muka tu tu tua balik. Tiada masalah. Ekada. Tapi korang jahil. Agak hongo kait kau ka Karori. Kaji zaman kita kau kerat tu. Karori, nama ni mah Karori ni. Karori, induk kayu mumun. Gati. Gati tu embak kita sembilan orang di kau sembilan orang di kau. Aku jahil. Uyu ni nyakujya ntacyo yigirira.
ariko se nyiragitari nyiragitari ubwo wende ubwo niwe arugushaka posteri zose wende ukagira umuntu wimenyereye wende ukaba wagiye ariko ubu ngiye kuzinga utwanguye ngiye kuzinga ibi byose ntagerageje ijoro nirirerire ntako ntagize umva nange navuze nti reka ziba navuze nti reka gerageze mariye nyuma eye mbere nicaye umuntu mbona ninya kujya habe namba uyu nguyu ni mafene umva rero papa sa aho kugira ngo nitirirwe ngo njyewe ndi mu mazu yewe ntako ntageze ariko imana nayo we cyo kora ishimwe umva nkubwire njyewe ndigendeye urumva do ariko mbabwire afite akantu kameze gatya kagira bununuri agace nka papa sa urumva turabibara ngo bitino ni nkaka n'umuntu turabibara ngo bitino ko kwigenje rero kugira ngo nange numve muvanye ho amaboko do kararamye kareba hejuru nka gategereje impanda y'imperuka arewe mama shenge none se papa sa ba mujya kumirwa ndindire ntegereje iki uyu munyagwa uko atajya muri PS de l'échange ngo nibura ngo bakanagure bagahindure kabe kare ako mbisubiye mu byaba byiza n'igi ibekeze none se mama shenge umva ziba ziba ragitare urabona no muso muso n'ijoro rimwe ibintu byose byahatanga wenda yarananiwe kanani rwose yarananiwe byakakoroga kuze ugasanga huye wa mugani wawe nako akamurwana ariko nka murwana wo ngiye sinarebye ntindi umusore ireka tugoragoze nkora ha system amacwa arananira rero umva nkugire papa sava aho kugira ngo nguma ireka nduce rutararanda nigendere kare ejo naho nisabiraga ikiyede bubyizi batazategereza ngo nyiragitariro yabaye umufundi nkabihomberamo mwari mwasezeranye ko muzatandukanywa n'ubu tuvuga ngo nagahuza kari we tekete y'urupfu cyangwa yasaga none se papa sava biterwa n'urupfu rwarebwo ukavuga uti wenda hari urwo mbona hari urupfu rw'akarago ibyo bibaho hari n'urupfu rwa acide imodoka ikakugonga yewe hari n'urubugwayi buza bukakwica ariko nkubwire n'uru ni urupfu rwo gupfa uhagaze yapfuye ahagaze pe ariko mana wewe njyewe umwihanganire uzamushakira undi nimuve mu nzira umva reka nkubwire iyi mafene ntako ntayigize muzayishakira undi njyewe nyiragitari igihe natakaje kirahagije urebye imbaraga nakoresheje ngira ngo ni umuntu naho ni suga bayi uzigeragereza nanjye nkabona izo nsoresore mu ngecuru n'abakobwa bari hanze shikira ngo ngere